Yes, ikaze abakunzi ba Emmanuel Travel Show. Uyu munsi nje kubatembereza muri Uganda, Kampala. Ahangaha ndi kuva mu mujyi wa Kampala nerekeza aho bita Mbarara, Mbarara City, mva Kampala City. Aha rero ndi mu muhanda, video nyitangiriye hafi. Nk'uko mubibona, imihanda imeze neza. Ku bantu baje kuri iyi channel ari ubwa mbere, mwibuke gukora subscribe kugira ngo muhore mubona ingendo nkora cyangwa se video mbashyiriraho z'ibintu bitandukanye. Rero nk'aha uko mubibona, ndi mu muhanda. Umuhanda yaho ngira ngo murabona imeze neza, ariko ibiri bize cyane. Aha ni kuri highway, ariko urabona ko imodoka ziba ari nyinshi, ziri bize nyine, ubona ko zitihuta nk'uko bisanzwe, nk'uko tumenyereye muri za Norvège. Hano nk'uko bireba, amakamyo aba agenda apakiye, aremerewe cyane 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 abajya aho bita ibihugu bitandukanye nka Tanzania, ajya mu Rwanda. Amwe abaca kuri border yo bita Kagitumba, andi ajya aho bita Mutukura. Mbega uba ubona ko ari umuhanda urimo imodoka nyinshi kandi zikoreye. Rero nk'uko mubibona, hano Uganda urabona ko ni ahantu haterereye, hamwe na hamwe nta misozi iba ihari myinshi ikabije. Ubwo rero nari maze igihe mbereka muri Norvège, ariko tuba tugomba no gutembera tukabereka ahantu hagiye hatandukanye. Hano Uganda murahabona mute? Urabona ko ni ahantu nyine hameze neza, abantu barubaka amazu meza nk'uko hano mubibona kuri iyi nzu ya hoteli. Iyi ni inzu ya hoteli, ngira ngo murayireba, irasa neza, ndetse hari n'andi mazu menshi turi bugende tureba. Ndagira ngo rero dukomezanye urugendo, hanyuma murebe ugereranyije i Kigali, Kampala, nako i Bujumbura mu Burundi, muri Congo, Tanzania. Ese wowe hano urahabona gute? Ku bantu wenda bahabonye ubwa mbere cyangwa se bifuza kureba na Uganda uko imeze, reka rero dukomezanye urugendo, hanyuma murambwira uko mubibona. Yes, ngira ngo urakomeje kureba hano muri iyi mihanda ya Kampala uko hameze cyangwa Uganda. Nk'uko mubibona, ngira ngo ikintu uzamenya kuri iyi mihanda cyangwa kuri Uganda ni uko batwarira ibumoso, badatwarira iburyo. Muri Norvège dutwarira iburyo, mu Rwanda batwarira iburyo, sinzi mu Burundi ngo batwarira mu ruhe ruhande, ariko aho shoferi aba yicaye, aho imodoka ifite direction yayo, hajya bavuga direction cyangwa steering, niho tubara. Rero ikindi uzabona hano muri Uganda, nk'uko ureba hano, bafite bakorera business ku mihanda, ntacyo biba bibabwiye. Nk'aho ngaho tunyuzeho inyuma, mwabonye ko bari bafite amakara ateretse ku muhanda, baracuruza, ntacyo biba bibabwiye. Dore nk'ayo y'imbere turongeye turayabonye, sinzi, ariko ahantu henshi usanga bacuruza ku mihanda. Ikindi ni uko uzasanga imihanda y'inaha cyangwa Uganda yose. Yuzuye icyo bita bodaboda, imoto zitwara abagenzi, cyangwa n'izi taxi, izi ngizi zimeze ntoya nyine, imodoka nto, yes. Kugira ngo urabireba ibitoki, Uganda ikize ku bintu bijyanye n'ibitoki cyane cyane. Aha ndi kwerekeza za Mbarara, aho bafite ibitoki byiza, nzabibereka. Rero nk'uko nababwiye, nari nababwiye ko ubutaha muri video izakurikiraho nzababwira ku by'akazi ka Norvège ku babimbajije. Ubwo video iri mu nzira, iri kuza, ariko n'iyi na Uganda sinabura kutahabereka. Aho ngiye hose mba ngomba kuhabereka kugira ngo murebe itandukaniro. Sawa rero, mukore subscribe, tubonane muri video y'ubutaha iri hafi kuza.